Mbibutsa akantu iriya mbwa kiboro gisigaye twiyemeraho nuko iwabo bakira. Aramwishe. Tugenda mwambwama muzana mukomanga wagira ngo bafite impyiko zanyu. Va kibobo. Aya, Ugana ari iwanyu twagukomagura. Ntabwo wavuga ngo ni kibazo, ntabwo wibuka ko twarujyanaga imyanda, ntabwo njye twe tugenda umwana. Wowe ntabwo twarujyanaga imyanda. Jewe njye njyana na Wowe wowe. Jewe. Wowe. Ariko nk'ubu ninde ubuye ngo uze ukomanga hano kuko kugira ngo Yesu we. wakomange uze uko ubanza ugahamagara wowe uraza ukomanga hano ni iwanyu. Wangegera wese wowe ntago ejo bundi Nyansigaye niga ku kigo cyiza wowe eh. Ubu uri kubibwira ndetse. Ubu iki gipangu se mugituyemo? Wowe se. What is this? Genda ubibwire nyoko. Ujye ngiye burya neza niko bitove bitove. Nawe kibobo. Bitove. Nawe kibobo. Bitove. Nawe kibobo ubanza wumve. Siro ntabwo wibuka ko twajyana amapera n'inyembe y'abandi n'ibijumba. Njye se ngenda byibuka ntabwo mbyibuka man. Ubu nyansigaye nituye mu gipangu cyiza man twarubatseho mu Ntabwo ujye man. wibuka ko twaryanye ubuzima nabi. Oya ntabwo twabujyanye nawe se ubwo nimba twarabujyanye kuki nagusize mu bubi njye nkajyamo bwiza. Hari ubuzima bwanjye bwaje guhinduka man. Papa yabonye amafaranga tugura imodoka n'imodoka turayifite y'ubururu man. Ntayikwereka urumva twe turayifite ariko bitove niko. Karame. Bitove karamira isanduku ariko igihe cyose mba nkwamagana ntabwo uba unyita bivuze wowe n'amatineri ya kera aracyakwima man. Wowe ntabwo uzahinduka ko mbibona wenge nawe turava hano turwanye rwose navuze komanya ubwo buno bwawe usubira inyuma. Mbese uri uranyirukana ejo twebwe uzi ibyo twageze ejo bundi uzi ko nazana akabintu. Aza. Utazansuzugura ntabwo uzi ejo bundi uko bizaba bimeze. Twimurana amafaranga nka data tukajya gutura ahandi mana mwese murayafite mwanze namwe muve muri kariya gashemburete kanyu wajya ni akagori mbere yuko uzumbwira mana ayo magambo mana njye nawe ungana nawe mana twarakize mana. Kibobo aho amafaranga ari ntabwo avuga ushobora kugira gutya nayo. Jesus. Jesus. Kora ikibobo wese uko ari ntukajye umusuzugura. Ninde wari wabwiye muze mukomanga ninde wari ubohereje? Era ni nyoko. Eh mama se narabizanyemo se turakokuwe nta kinyabupfura wowe ukigira. Wese warakigiraga. Njye ntakigiraga Warajyanaga mana. imyanda ngo warakigiraga. Nese ubu ngubu igipangu ariko tutadutuyemo mana. Igipangu natwe ejo twazakigira. Ako ntacyo muzagira twabona ku gipangu cyacu mwambwamo mwebwe mpita mbacira imirizo. Agura nkayo wibagiwe aho waturutse. Wibuka ko twarujyanaga imyanda hariya mu gakinjiro tunasyaga unywa tineri nk'ubuze ukabyanga. None reba aho mugeze sha twiyemeye burakize. Reba uko wifashe. Imana yatwubakira amateka tukazubaka etaje. Tukanakwimura wowe. Pangutire tutaragura limuzini, benzi, gusa iriya ni imodoka. Iriya ni imodoka ratiriwe. Undi munsi sinzongera kukumenyera unakwiyemeraho. Uko kireba. Ma twebwe ntabwo mwana twimura ma buriya usuzana dukinishe njye nimba nagize ubwenge nkakava mu bubobo bwanyu se mwe mukabusigaramo. Kwita N'ubwanjye umusego. wagira ngo baracuritse nk'ubw'insambaza ubundi ubwanjye gahunda rero ntabwo buba mu kibuno sha wanjye wowe ngunge bwagiye umutwe mana. Urumva ubu ngubu uzi imyaka maze niga uzi imyaka maze niga nubwo ndi muri garideni ya mbere njyewe uzi imyaka maze niga nubwo niga nsibira ariko ndiga nubwo maze gusibira inshuro 5 mana ariko njyewe ndiga mana ntabwo meze nka wowe wirirwa ujya kwiga mana gusiyaga mana muri bwo ubu ngubu ntabwo babafasha bakabacengereza itindo mu kibuno zishyushye mana tongera no kunsakuriza n'undi muntu cyangwa se ko amakuru yanyu mba natayafite nzanimuka noneho njye no mu wa zeru wa mbesira n'undi butazongera no kumenyera. Mu wa gatatu wowe uhora usibira ubwo usitaniye hena uzasubira mu wa zeru. Goryi niba uragushiramo wowe ubundi wowe umuntu wakwise kiboni ubundi wowe hawari. Yemeyeho ejo bundi nanjye uzambona mu itaje sha nimba mfite n'ikamyo nzakugonga wangegeraho. Uzangonga wowe nanjye guhita nagiye ngura iyo bita akitorose wowe nuzana gufata nyura hejuru n'amaguru atambitse n'imitambiko ya wese ko kirera urandeba iki se n'amaso agira n'amabyendaga kandi wowe. Ese birakureba twitondere ejo bundi wadusanga no mu ndege natwe tukagusuzugura n'agahanga wagira ngo ni ingoma z'abaporoso ko kameze. Aho batwiyemeraho turebe ukuntu dututse. Reba ukuntu atwiyemeyeho sha ariko natwe ntabwo twebwe tuzubaka kiriya gipangu twebwe tuzubaka etaje. Mwihorere shariya mbwibona iwabo bakize twebwe ukuntu twaryamye ubuzima bwose tugenda kurya imyanda ahantu hose none kiradututse kiradutukuje noneho sha. Ukuntu kimeze sha. Wakoga mu myobo y'ikuzimu we, uwagenda nkamucucumura iwabo, nkabanza nkamunyuzamo utuntu tw'iki gutya gutya. Reba agasura asigaye afite sha, gahuruteye nk'akifuraje, ukuboko wajyaho ni ikibuto cya avoka, buriya akaba Noneho afite umutwe wagira ngo ni intebe y'igare, noneho afite noneho amaboko wagira ngo ni imirishyo y'ikuzimu. Ifite umutwe wajyaho ni igihaza. Reba ukuntu kimeze, giforomye nk'ikimashini gikora umuhanda gusa. Ko kireba se wagira ngo kibyukira ku misokoro y'ikinyenzi cyo, ubundi cyo kiba kimeze gutya. Wagira ngo kirya imbetezi. None iyo kikurebye uhita ugira ubwoba ukagira ngo ni ya mbwa y'iwabo nini. Kuko isura yacyo ihoza igikoma. Noneho cyagiye tukiza ya mbwa y'iwabo, rero nagize ngo ni we neza neza neza. Nari nirutse ngeze mu rugo. Za tineri zamufashe mu mutwe, wagira ngo ni super glue bamushyizemo. Noneho ariko noneho narumwongeye ngo kibobo ngaba muri iyi nzu. Iyi nzu se ntiwasanga ari n'abantu bamutoraguye mu muhanda? Akamufasha none se buriya yagereka kwiyemera, ejo bundi yadusanga mu itabi akadukenera. Ariko uva mbwira, naza natwe tuzabimukora, noneho turenze ko dufite za modoka zitavugwa. Noneho uzi noneho imodoka nzagura ni inkuru kibobo ari kutwemeraho kano kamodoka k'iwabo kashaje, kogejwe n'amavumbi. Noneho ngeze aho batwiyemeraho, turebe ukuntu adututse. Reba ukuntu atwemerewe sha, ariko natwe ejo bundi Hey, ntabwo twebwe turashize tuzubaka noneho. Twebwe tuzubaka etaje. Mwihorere shariya mbwibona iwabo bakize, twebwe ukuntu twaryamye ubuzima bwose, tugenda kurya imyanda ahantu hose, none kiradututse, kiradutukuje noneho sha. Ngo ni ka korora gusa, ni kariya kamodoka kabo ni ngo ni ka korora, niyo mpamvu kirirwa kagenda gakurura no mu muhanda, niko kaduteza inuza gahumye abantu sha. Noneho njye niguriye limousine, nkagura Benz, nkagura Toyota, nkagura imodoka zose zibaho ku isi, ubwo ngubwo kano kamodoka. Ejo bundi twe natwe sha tuzajya muri Amerika ejo bundi. Reba ukuntu kameze. Wagume mu gacinjo yirirwa syaga. Usiko ari ibyo tuzapureyinga kuri green card, dushobora no kuzigira muri Amerika. Uzi ko ari byo koko, tuzapureyinga muri green card batujyane muri Amerika. Ndavuze ngo nzongeye kubona kuri kino gipangu mpita mbavuneye amaguru yanyu majyana ibisongo bya avoka, mbareke n'undi mutaha mutahe mutahe wundi mujyane ku mahirwe. Abo muri kaburimbo z'ikuzimu, abo muri kaburimbo z'ikuzimu. Iriya mbuzi ko indumye, ewe we! Twirukanye natwe wenda yazadusanga twarize, twaramenyuje ibintu byose, twaramenye, twaraniguriye n'imodoka zacu bwite, atari n'izo mu rugo. Ariko ma reka twebwe tuzige ikaramu tuyigire ubuzima, tuba abaperezida n'abaminisitiri, ajya dusanga muri ofisi, natwe tubanze tumuserivise kugeraho, nanjye ndi minisitiri bizamugora. Njye ndi perezida bizamugora iriya mbwa ngo ni kibobo. Njye niyigire kuko ikaramu niyo buzima ruzatugeza ni rwo rufunguzo ruzatugeza kuba perezida, minisitiri. Umwe mari.